Inda tuyikuremo, ngo niturangiza ngo tuyihereze undi muhungu. Garuka ariko nukujyaye tube twicaye. We, n'undi munsi ntuzongera kumenya, urumva? Numvaga bigeze. Maze amasaha ajya muri angahe? Saa 2. Simbizi, ntabwo narebye amasaha. Uyu munsi ntabwo nzayibagirwa. Abarimu. Yego. Oh my God! Ni wowe? Really? Sinzi ko utambwiye. Shamara we, nuko umaze kubona cyiza. Wow! Okay, baby, nyine kanze twicarire aho ngaho. Iminsi myinshi pe. Twese. Waragiye wiherera burundu, karibu. Ntabwo ari cyane nawe. Jana. Koma se mbangamiye, jana njya muri uru ruhande. Yes, baby. Ntabwo umaze kuba mwiza pe. Cyane. Icyumweru gishize rwose ndabona byarahindutse pe. Kugira ngo abantu bavuriye ni ukuri kw'Imana. Yego, uri kubona bagutuburiye. Ntabwo bagutuburiye. Mbese kandi ngo byifashe bitera? Nta kibazo. Nta kibazo. Biragenda. Ahubwo se ngo mwebwe mwari mumeze gute? Cyane, njyewe mba nanga mu rugo byancanze, nabuze aho njya. Aho ujya, niyo pariki yawe ujya utemberera we. None se utanguye tugiye kuza? Nyine gusa nari ngukumbuye kugifunga. Ukaza gutyo nakunyandikira message, nakumpamagara. Wowe nawe siko nahamagaye ukagarutsamo nkafata umwanzuro wo kuza. Ya basi, byibura kwitegura nyine, nkitegura nk'umuntu witeguye chéri. Abi, ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye? Really? Ukaza ununguye gutya? Ntacyo bitwaye. Bikomeye ahubwo. Ndaguseze. Cyane. Wambabaye. Ntabwo nabura kubabarira. Ntabwo nabura kubabarira pe. Nta kibazo. Really? Okay, next baby. Kimwe nubwo nunguye nyine. None twajya kugenda mu nzu. Nta kibazo tugiye. Really? Aho uyu munsi nyine ni after party. Uganda. After party. 2 hours later. Yeah, baby. Numvaga bigeze. Ngo nta kibazo. Mbega ikibazo pe. Maze amasaha ajya muri angahe? Saa 2. Simbizi, Kabisa. ntabwo narebye amasaha. Uyu munsi ntabwo nzayibagirwa pe. Nindira. Oh, baby, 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 meze ute? Cyane. Oh my God, ninkumbuye we. Oh shit, wowe? Ubu se ubu ndahindutse kano kanya. Tube twicaye hano nyine Hano yanjye. tuganire. Se wowe, uko iminsi igenda igenda, ugenda uba mwiza kurushaho. Ah, nawe uba uri kubikabya. Really? Tegera ni nyine. Ntabwo umuntu aba akumbuye ko iyo hashize umunsi umwe, urumva Yohana hashize nk'umwaka. Cyane. Kigiye cyane. Urasetsa. Bebe, nubwo wampamagaye ati nshaka ko duhura. Wumva ubu ufite amatsiko, ntabwo wabyumva. Ibintu ugiye Ni impano kumbwira. mfitiye, ni gift, ni ubu ugera wumiwe. Ni ibisanzwe. Aya ntabwo bisanzwe. Ibintu ewana wamajije we igitaraganya ati ngwino duhure, ngwino duhure. Si ibisanzwe se, ubizi ko nkunda kugukunda cyane bakaguhamagara. Aya kubyo se wambwira ati ngwino duhure, ntabwo bisanzwe. Nyine menyereye ko kari njyewe nyine uguhamagara ati ngwino duhure, ngwino nsure, n'iki n'iki. Ni ibisanzwe. Okay. Aho ntacyo, neza amatwi nyine, mbwira. Ni ibisanzwe. Okay, ntacyo nyine mbwira, mwuteze amatwi. Mbwira, come on. Urabyemera? Ntacyo nguteze. Ntacyo, nta kintu ubundi wambwira unyanga. Ntabwo nabikora baby. Funguka, ba open, ba open. Biranyuma. Kurugoye. Oh, what the fuck, baby. Kama tuza mbwira iki? Tuza ni iki? Chéri. Tugende twakoze gukora twaye. Ibihe? Twakoze iki? Nibwo urabiyobewe. Ngo soroma numve gato. Watwaye iki? Wumvise iki? Dore uko nyine shagira ngo nyumve. Abanye blague baby. Nibwo ko Imana igenda iseriye. Nta kindi kukubeshya. Ni soroma twumve nyine ngo byagenze. Twakoze natwaye. Gerageza ko ari seriye. Watwaye inda. Wumvise ngo natwaye iki? Baby, umva twumvikane ikintu kimwe. Ibyo bintu subiziyo ubivanye, njye ntabwo nerinda. What? Baby, ntabwo nerinda. Ndacyari umwana. Uvuze ngo? Baby, aya, aho rwose twashwana pe. Ngo nguki? Twashwana kandi biri seriye. Ushwana nande nanjye? Tuzi cyangwa urimo kunyinisha hano. Ibyo bintu. Tuyobeye ko twabikoze twishimye ariko. Yezu kwishima bivuze ngo nagutera inda njyewe. Ntabwo nerinda pe, tuza. Shaka ibindi bintu umbwira ahubwo nanze ko ari inkuru nziza kumbe ni ibyo ngibyo byawe. Ntabwo nagutera inda. Ubwo narayiteye. Ibintu umbwiye uri seriye cyangwa? Wagize se ni kukubesha njye? Njye ntabwo nerinda, sibyo? Kino kintu ndagira ngo ucyumve neza. Njye ntabwo nerinda, sibyo? Shaka abandi bantu baguteye inda ugende ubabwire njye ntabwo ndi murumvise. Uvuze ngo ntabwo ugira ute? N'undi munsi baby. Mari mvana iyo miteko njyewe nshaka impuzu. Niba ari ibyo ngibyo wanumirije aha ngaha njye ndigendeye baby. Ntajya inkuraho iyo miteko. Kandi kuva uyu munsi iyo mikino uyinkureho tubirangirize hano. Turi kumwe? Niba ari iyo mikino wanumirijeho hano ndagiye. Uvuze ngo? Ntunkurikire. Garuka ariko ntukujyane tube twicaye. N'undi munsi ntuzongere kumenya urumva? Ugiga ngo garuka nanjye kukubeshya. Waje mu rukundo winginga umutima wanjye warukinze. Mr. Pamela. Nta kibazo. Uko mbona wakonje? Nagonje. Urabona iki gihe nyine waje abantu bagutera inda bakakwanga ariko noneho tuzi ibyo birakunda. Rero kugenda icyo gihungu cyagutera inda kikakwihakana, tugiye kugenda tumubwire ati ukuntu bimeze, arahita ayigukuraho ayigishireho nacyo kiyeteta. Nshaka gukira amafaranga akajya. Ubukire iki? Nshaka gukira ubukire amafaranga akajya. Ubukire? Ese barabukira? Amafaranga akajya. Akaba menshi. Urahano. Ndimo. Ugezwa n'iki mwebwe? Uri n'iki? Niba n'ibyo wagenza. Urimo weretse ubutambiko aho ngaho, uhagarara aho ngaho. Abakurambere tubahe karibu. Yego, mwaye karibu, mwaye karibu, mwaye karibu. Mukuremo inkweto, mukuremo inkweto, mukuremo inkweto. Umuntu ufite ubwoba w'inyuma niyigera imbere. W'inyuma niyigera imbere afite ubwoba. Icara, icara hasi, icara hasi. Ngani muvuga iki bagenza? Action. Hajya muhagezwa n'iki? Wowe muhagezwa n'iki? Afite inda? Uragenzwa n'iki? Wamuzanye? Waramuzanye kwa muganga? Yego sha, ngambwira. Hajya mufite icyo kibazo? Ufite inda? None najya ngo bigende bite? Ndagira ngo uyinkuremo ushyiremo umuhungu wayigendera. Shyiramo umuhungu wayiguteye. Musuzugura abakurambere wowe. Basuzugura abakurambere nakubonye. Hanyuma abakurambere mufashe iki? Najya hasi, najya hasi. Hasi. Ku ntebe. Ashaka ngo hasi ugere. Reka tubimubwire, reka tubimubwire. Gushaka ngo inda tuyikuremo, ngo niturangiza ngo tuyihereze undi muhungu. Vuga ntabwo turi kumva. Uyishyiremo umuhungu wayigendera.